numvishe ubuhamya bw'umusirikare umwe wo mu bihugu duturanye, sinshaka kumuvuga izina. Uwo musirikare bariho baragwanya abacengezi bo muri ico gihugu. Hanyuma uwo muyobozi w'abacengezi, abasirikare baje kumenya ko yaje gusura mama we. Babimenye bahita baraza bagota inzu yo kwa mama uwo mukuru w'abacengezi. Bavuga cyane, baravuga ngo twamenye ko hari, sohoka ku neza niba udashaka gupfana na mama wawe. Hanyuma umusirikare nyene nta udakunda mama we arasohoka. Ubwo abamurindaga bo bari babarangije kera. Asohotse yumva ku muryango hahagaze umuntu. Asohokana icuma ca gisirikare ahita kimutera. Uwo musirikare niwe yampaye ubuhamya. Gihita kinyura mu mwenda wa gisirikare nticatobora umutima. Hanyuma baramufata, baramuhambira, bamujyana mu kigo ca gisirikare aho abasirikare bari bacumbitse. Bamukorera nyene nk'ivyo bakorera uwo muntu wo kuri urwo rwego. Byageze nka saa 9 y'ijoro asigaranya kuka kanyuma. Ndavuga gukunda umwanzi. Noneho wa musirikare w'umukristo bateye icuma niwe yari ku burinzi. Amurebye ahari abona asigaranya kuka kanyuma. Aravuga ati ko nkijijwe kandi ntifuza ko uyu muntu arimbuka, niki nakora? Cyambere yakoze yaramuhambuye, amuha utwo kujya. Aramubwira ati undebye, amatangiye nko guhembuka, aramaze ati undebye wamenya. Aravuga ati ntabwo nkuzi. Noneho bakitangiye kuganira, abona isaha yiwe y'ukuveya y'uburinzi irarangiye. Aravuga ati nihagira undi ubyuka arahita amurangira. Ahita ajya kubabwira ati ntimubyuke, nabuze ibitotsi, mwebwe mukomeze mujyame, ngewe ndageza mu gitondo. Arangije abona igihe umwanya wo kumwatuza. Aramubwira ati rero ni ngewe wateye icuma, nari ku muryango cagiye twaza kugufata. None rero ngiye kuguha amahirwe, ntabwo nzi niba ubaho, ariko wakire Yesu umwami n'umukiza. Ngewe ndi umukristo, niyo mpamvu nkugaburiye utarubikwiriye. Aratura arihana, yakira Yesu umwami n'umukiza. Mu gitondo bakangutse basanga wa muntu yahembutse. Baravuga ati mbega umuntu yakoze ibi bintu agomba gupfana nawe. Bahita baratangura kuvuga ati ni runaka, nangiye kumuvuga izina, ni runaka yatubujije kubyuka. Hanyuma umukoroneri yarabayoboye ahita aramuhamagara ati itegeko ni itegeko, ugomba gupfana n'uyu muntu. Yari umusirikare muto cyane. Aramubwira ati koroneri, nagira ngo mbanze nkubwire ijambo rimwe mbere yuko banyica. Najyaga mbona warize nkagira uzi ubwenge kumbura igicucu. Kubwira gutyo afande wa mu gisirikare ntibibaho, ariko yabivuze nyene yiyahura. Avuga ati uvuze ngo iki? Najyaga mbona warize utuyoboye nkagira ngo ugira ubwenge, kumbe ntabwo ugira. Uyu muntu mugiye kwicira hano ni uzi intwaro zose aho zitabye, ni umuyobozi w'abacengezi, amakuru yose arayafite. None mugiye kumwicira natatweretse intwaro aho ziri, byibuze zizakomeza kuturasa. Ubwenge wize buri he? Wa mugabo avuga ngo uzi ko ari byo. Yahise ahamagara ku buyobozi bukuru, baza baramutwara nyene, abasha kubabwira amakuru yose. None uwo muntu mvuze yaragiye gupfa, ubu ni pasiteri, yakira Yesu umwami n'umukiza. Nagira ngo mbabwire ko umwanzi wawe niyasonza umugaburire, nagira inyota umuha icambo. Abanzi bazahindurwa n'urukundo,